Ndeba neza. Ntujya wireba mu Ndi kirori? n'umuhanzi, hari indirimbo mfite. Iki? Hano iza kera, ntabwo ari iz'ubu tu. Munyuriremo se? Reka reka. Eh. Byihorere. Ariko ibyo si byo, si ntwari kureba iki basi, ntabwo twavuga atari Uyu kureba. muto. Umva, nkoma amashyi, gaho ndebe, Uranga ndebe, gaho ndebe. Nakomeje kukwihanganira, urumva, nakomeje. Sedera, bimeze bite ko mbona warangariye hariya ruguru? Uriya mukobwa se wamukunda? Yewe, none wabaye iki? Eh? Uriya mwana watakayemo? Uriya mwana ni uwahe? Mana yanjye we! Ndebera ukuntu warangaye we, ukuntu none ari uwe. Uriya mwana ni uwahe? Sugura ukuntu usekeye iki? Reka nisakire, urabona ukuntu wagira ngo wagiye muri koma. Ni uwahe uriya mukobwa? Uramushaka? Shamu, uriya mwana ni uko, mana yanjye, ko dore ukuntu ameze. Wamukunda? Sinzi impamvu ndi kubona umukobwa wose twahuye. Urwo ni urukundo se cyangwa ni kagahararo k'abasore b'iyi minsi? Sha, sinzi impamvu numvisha akantu kadiha. Agatima kari gutera, reka twumve. Sha, nyumvira n'ukuri kw'Imana ye. Karagira ndi Baba kumva. we! Ngira ngo ushakire nimero, ariko Muraziranye? Uragura se mbijyemo? Wallahi mani, ikintu cyose gishoboka nguramo, eh. Ndabijyamo, ariko uragura akantu, si ubizi se ko Umva, nta bintu ikintu cyose by'umuntu gishoboka ngura by'iminsi. umukobwa basi niyo basi niyo navugana nawe byonyine ndagikora. Zana Sinzi impamvu ndi amafaranga. kubona gahindutse. Zana amafaranga nkwereke icyo Ni ukuri nta ngukorera. kano ka nta mafaranga mfite, ariko ngiye ubinkoreye ni ukuri. Nuse urumva ngenda njya kugura, ariko ni inshuti yanjye da, ni inshuti yanjye, ndabikugira. Nzi ko nta n'amafaranga ufite. Muri kano kana kandi na phone yanzimanye. Umva nkubwire basi, ndakwinginze, sibyo? Niba ari inshuti ya basi, ndakwinginze mfasha. Sha, arinze arenga, mana yanjye we, arinze Oya, arenga. uriya mwana ngenda bijya. Muraziranye se? Ni inshuti yanjye, n'iwabo ndahazi. Basi Na musaza we mani turaziranye. Oya se, nzi ko kutabasuhuje kandi baduciye. Nuse twari turi kuganira. Basi nkanaprofita twarangaye. nkamuha n'akaboko, uko biri kose banza akanyerera. Oya, ngenda ndabijyamo mani, ndabijyamo, ariko wibuke kuri bugura akantu. Wallahi, umva njye nkubwire, wallahi ndabikora, ntabwo N'ubu ngubu nakubeshya. mpite njyayo vuba. None bigishyushye, bigishyushye. Mpite murabura vuba vuba. Bigishyushye. Akira mfasha. Mbabarira ubinkorere. Reka nukuri ngende. Mbabarira, ndakwinginze basi, ndakwinginze, uransanga hano murindire se. Ndahita nza vuba vuba, reka. A few moments later. Se wagiye wihuta mani, kanizere ko byakunze wallahi. Dore byaciyemo ahubwo, ntusubize se ngewe Mama ni ko- fasta. Oya se, utumana nimero ze none Oya. ubusase n'ibyaciyemo. Nimero ahubwo, reka nkurangire igipangu, ugende winjireyo uhite ukomanga. Gusa ubwo Mani ni ibiki? ngewe mani, umukobwa mani yitwa Anje, uri kumva? Banza wumva se wakenewe. Iki se? Uretse kwivumbura, umukobwa yitwa Anje, si ubizi ko nyine wamubonye? Ntabwo nzi izina rye. Afite Njyewe. umusaza wari kugira amahane, bagenda. Kiriya bari kumwe n'umusaza we. Kirakumena urutwe nugenda wigize idage, ariko nyine mbwiye umukobwa ndamurabuye ko hari ikijama kigiye kuza kumureba, nyine cyamwemeye. Basi Wowe ugende ukomange. Basi yakubwiye ngo iki? Yambwiye ati nyine naribi wowe uhita ugenda. Oya, ntumbwire. Ahubwo nutinda nyine urabizi umusaza araku Ahubwo mfasha. Nta kintu, genda nyine uhita ukomanga, arahita aza kurebe vuba vuba nyine. Nizere ko mwavuganye. Bigishyushye yewe, wowe gerayo vuba vuba. Mbabarira, uzi ukuntu, mana yanjye we. Ariko mbona washyiguye. Turaza kuvugana basi, reka nanjye nikoze. Okay. Sibyo? Ngaho genda nyine, ubwo urandabura tu, ariko nabigiyemo neza biremera, namurabuye mama. Utabinkora, utabinkora. Namurabuye, wowe genda. Kanze nk'ubwo atabona bino biboro, ariko se uwagikuramo ra? Ako se buretse uratinda, ibintu birapfa. Ngenda mubwe ati vuba vuba ugiye guhita umugeraho. Ihute rero. Okay, sawa. Kandi wibuke, wibuke, Ma, wibuke. Nibicamo. Aha ngiye kuba mfata kamwe. Genda ugafatira kwa kazungu, ndaje. Okay, ngaho gerayo. Ntunsige nyine, reka manze muvugishe, ndaje, sibyo? Genda ugerayo umbwire uko bimeze. A few moments later. Ubu nk'inyana y'imbwa irimo irakomangisha riri hehe? Kadobite. Kadogo niso, urabona ndi kadogo wawe wankoma amashyi, urabona njye ndi kadogo wawe? Uri kunyitari nabi, bimeze bite? Mbese urimo urakomangisha ibuye uri Kuba nkomanze hari ikibazo kirimo, man? Ugakomanga kuriya nk'urimo urahuruza se? Aho nyumvira wa none se kuba nkomanze hari ikibazo kirimo, man? Nandi gushaka Anje. Anje wohe? Umwana wa boss wawe. Umwana wa boss wanjye? Wankoma amashyi, uri kubona njye ndi umukozi? Uzi ukuntu kumva ufite ibigambo nk'iby'abashumba, uri gutukana hose nk'aho uvuka mu Mutara, uragira ngo mbigenze nte? Hano ni iwacu, sibyo? Wumvise ibyo nabibwirwa n'iki? Wabwirwa n'iki? Man, mubwira. Ukoze n'inkondi kugira ngo umenye ko sana ari iwacu. Eh? Abakozi b'iki gihe basigaye bagira confidence. Uri kubona nsa nk'umukozi? Man, mubwire ko ndi kumushaka, man, uve muri aya. Mubwire ahubwo, gira vuba. Se wamubwiye, man, ubundi ufite ikihe kibazo? Ushaka Anje, ushaka iki? Man, nshaka Anje, ariko abakozi ikintu mwabaye mute, man? Anje. Uburebure gusa nibwo bukwishe. Genda umurebe, man. Anje. Ndavugana nawe uri kureba. Hano hari imbwa igushaka. Wamubwira n'ibyo uri kwitunga. Anje, bite se? Wagiye unamubira di. Ninde? Umva, stop. Ni njyewe. Reka reka, wowe nde? Sinabwo bakumbwiye njyewe. Reka, nta muntu we winkora. Aho ndebera n'ukurikiye Imana. Ninde wakumbwiye? Nose ntabwo nzi? Wapi, ntabwo nkuzi. Ngaho nyumvira. Temenyana nawe umuntu usa gutya. Ntwaye iki se? Reka. Ariko ndeba neza. Ntujya wireba mu Ndi kirori? n'umuhanzi, hari indirimbo mfite. Iki hano ni iza kera, ntabwo ari iz'ubu tu. Munyuriremo se. Reka reka. Eh. Kibarira. Ariko ibyo si byo, si nkwari kureba iki basi, ntabwo twavugana atari Uyu kureba. mutuku. Wumva abantu b'amashyi, uranga yakomeje kukwihanganira, urumva?